Urebye turashima tumeze neza twasoje igice cya mbere cya shampiyona ubu ni ukuruhuka twareba yuko twipanga kandi igice cya kabiri kureba umubano ni byiza kuko urebye Burundi n'u Rwanda naho nakuriye I Burundi ariko umuco ni bimwe ntago bigoye cyane uyakira vuba tubwire urugendo rwa Ndizeye Samueli bo ngiye kureba mu camake navuye Burundi nyina Premier Division muri Vitaro ngira amahigwe turavugana na Rayon turumvikana za muri Rayon nayo ndayikorera imyaka 4 kuri umwanya nkabandi muri police bumva igihe wakinaga Burundi n'ubwo gukina mu Rwanda championa zaho wazigera gute nkawe wazigaragaye mose bo championa zayo ni championa zimeze nk'izitandukanye ariko ntago ari kinini cyane kuko championa y'u Burundi hakinamo abana cyane ni generation y'abana bazamukira hamwe bavuye mu byicaro biri hasi championa yino nayo urumva nagezeho ata championa z'abana zihari niyo tandukanye usanga umukinyi akiri icyicaro cya kabiri akajya mu cambere ariko hari akugera mu cambere uba wavunitse cyane hari challenges wigeze uhura nazo mu Rwanda kuvuti kwiyakira kugira ngo ubashe gufatisha urebye na bigoye biriho na mbogamizi nyinshi nahuye nazo atari ikibazo cy'imvune ibyo nabyo ni ibintu tugendana nabyo tukabakinye muri Rayon Sport njya muri police igitekerezo byaje gute bo habayeho guhindura no guhindura umuntu akagerageza ahandi ariko naho navuye hari ameze neza nagize n'amahigwe navuyeyo ndabahesheje igikombe dutwaye igikombe byari byiza kurushaho naho ndi ubu ni sawa ndabishimiye Imana kabisa muri polisi ekipero mu kuvuga ngo yumva ikipe yatangiye neza uyu mwaka w'imikino nibuka mwagizemo igihe cyo gutsinda imikino myinshi nubwo mutasoje faze ari muri top ariko bigaragara ko mwari ekipe nziza ni ikipe mwinjiyemo ihinduye politiki yo gukinisha ivuye ku banyarwanda igiye ku banyamahanga ibaheraho mwinjiye gute muri shampiyona bo urebye polisi y'umwaka nk'uko maze imyaka 4 muri shampiyona polisi y'umwaka itandukanye n'izindi kuko ifitemo ni guhera mu buyobozi ni ubuyobozi bushaka igikombe ubona yuko gushaka igikombe bihera hejuru bikagera no ku bakinnyi niyo mpamvu twakoze neza mu gice cya mbere fazare kandi ukareba nago polisi iratsinzwe imikino ibiri ikurikirana muri fazare niyo mpamvu turi gukora twanatsinze imikino myinshi muri fazare imikino 10 nabwo ari mike urabona yuko hari impinduka buri muntu twese turi mu nzira imwe ni ekipi iri muri mudo nziza duhuza twese urebye reka dusenga Imana dufashe iduhuzima bwiza ngira tuzakora byiza kurushaho icyo kizere kirahari muri kugikura he mbese kivuva he mbo urebye icyizere tugikura muri forme turimo mu bakinnyi dufite mu buyobozi dufite budushyikira muri byose nicyo cyizere kuko icyizere sinzi aho cava atari mu kibuga kandi mu kibuga turi kubigaragaza nicyo cyizere dukura kandi dufite n'abakinnyi beza ikipe ni nziza by'umwihariko hari ikindi gikorwa twashaka kuganiraho hari gutegurwa amashe y'abakinnyi bari gukina mu Rwanda b'Abarundi ndetse n'abari I Burundi igikorwa giteye gute ni igikorwa guhera ku gitekerezo cyacyo kugeza kugiye uko mwifuza kuba kigeze
Bo ugiye kureba ni igikorwa twatekereje mu buryo bwo kuba turi benshi mu Rwanda n'abakinnyi b'Abarundi kandi bizasaba yuko tujya muri vacances Burundi dutekereza yuko byaba byiza tugasangira Noel na Bonane n'abana batishoboye batagize ayo mahirwe yo kubona yo Bonane na Noel rero tuta dutekereza nk'abantu bari muri societe ya football reka dutegure umukino uzaba uzabera Gitega na Musongati ari kuzakinamo abakinnyi bavuye mu Rwanda muri championnat mu Rwanda b'Abarundi bakina na Musongati ibizavamo byose tuzabikusanya dusangire nabo bana batishoboye imisi mikuru ninde wazanye iki gitekerezo bwa mbere burevye muri rusangu ubunago biri ngombwa wazanye igitekerezo ahubwo biri ngombwa yuko abagishigikiye nibo bakamaro twabakinnyi tuve mu Rwanda n'abandi bari kwitanga kudushigikira dukomeza tunabashimira tunahimiriza abandi ufite icyo yafasha ubana ku minsi mikuru gusangira nabo imiryango iruguruye kabisa ese n'abakinnyi bose bazagaragaramo cyangwa ni bamwe mu butuzi bo ugiye kureba no muri ekipe ari giye ekipe ibifite abakinnyi bose 30 ariko nago bagaragara kuko hari impamvu imvune hari na gahunda yaje ya yino mu Rwanda ya Peace Cup bazakina muri ayo matariki 20 na 27 ngira urumva hariho bamwe batazaba ariko bobo nabo baradushigikiye turi kumwe nabo naho batazagaragara muri match ariko ni gikorwa nabo bahari bose umukino uzaba ryari umukino uzaba itariki 24 zo kwa 12 izaba ari dimanche yego nise nakuntu iyo match kwayibona noneho yabereye no mu Rwanda urumva ni igitekerezo cyaje buri gihe yo inango iragoye ariko ni ikintu twifuza yuko kizaguka mu buryo buri mwaka hazabaho ibikorwa nk'ibyo byo kuba ibi bike twabonye tugasangira n'abandi batabibonye ndizera yuko bizakomeza no mu myaka imbere n'ahandi no gusaba gusa inango tukayikora neza turi gutegura n'indi zayitiba mu kwa gatanu championnat zirangiye zose ngira ibindi bizagenda bimenyekana imbere bo urumva twahisemo igitega kuko ari ekipe yari imaze iminsi imeze neza Musongati kandi ikaba ifite ikibuga kiri hafi kuko twari twatekereje Bujumbura gukina n'izindi ekipe z'i Bujumbura ariko i Bujumbura ari ikibazo bari kubaka stade bari kuvugurura stade ikibuga byatugorumva nabo ekipe ziri gukina championnat zijya mu ntara niyo mpamvu twahise igitega kuko ariho ekipe iri n'ikibuga bizatworohera n'abafana bahari bibaye byiza nicyo kigo tuzafasha orfena tuzafasha tuzasangira nabo iminsi mikuru abo bana nabigitega nyine niyo mpamvu twahiseho muri iyo ntara abafana bo mu Rwanda bukeneye nta muntu n'umwe adakenewe nta muntu n'umwe adakenewe kuko urumva icya mbere ni byiza kubona yuko n'abakinnyi bavuye muri championnat yo mu Rwanda kandi benshi kuko turi benshi muri championnat dushika nka 329 rero urumva ni ibintu byiza kuba n'abafana abakunzi b'umupira mu Rwanda bakwiye kubimenya barana n'imiryango iruguruwe ufite icyo yafasha ubana yasangira nabo biremewe kabisa nta kibazo mbowa agira uruhare nawe cyangwa se umusanzu atanga muri ubwo bufasha mugiye gutanga mbo ku mafishi turi gusohora ariho ni contact z'abantu babishinzwe bari gukusanya iyo fashanyo yo gufasha ubana yaca kuri izo contact akavugisha ubantu musanzu wewe bawufata neza atakibazo mbo ugiye kureba kuko hari abamaze kujya muri vacances ekipe zatanze gahunda zitandukanye niyo mpamvu tuzahurira i Burundi ariko tuzavira rimwe i Bujumbura twese ko benshi n'ab'i Bujumbura tuzagenda itariki 23 niho tuzajya turari gitega tutegura umukino byose ariko abifuza kuza kudufasha match ni ku cyumweru 24 urumva
nago biremewe biremewe gukurikirana umukino n'ubushake bw'umuntu gusa no kubatumira ngira bizaba ari ibintu byiza gusangira nabo bana iminsi mikuru kuri ubu kubera abatoza mu Rwanda bafite programme z'amaequipe twabaye dufashe abatoza b'i Burundi dufite abatoza kuri afishi bariho dufite umutoza mukuru nungirije nibo bazadufasha gutoza kuko twifuza yuko izaba ari equipe iyo habaye ikiruhuko hazabaho imikino buri gihe iyo habaye ikiruhuko yego murakoze cyane bazi kubeshyigikira niba ari ijambo rya nyuma wabwira cyangwa se ikindi bakongeraho bo ijambo rya nyuma ni kuba nabifuza kuza iyo nkunga yabo tugafasha abana batishoboye tugasangira iyo minsi mikuru bibavuye ku mutima babikora byaba ari byiza cyane kurushaho yego oya icyo gitekerezo kirahari cyo kuba urumva twatangiriye Burundi ko ariho tuzaba turi mu kiruhuko ariko nago bikuraho yuko nitwamara kubipanga neza tuzakina na ekipe imwe yino dusangire canke dufashe nabandi bantu kuri kote yino cyo gitekerezo kirahari ni gahoro gahoro turi kubipanga bizamera neza ndabyizera yego murakoze namwe